Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku insigamigani yazize abaswere. Uyu mugani bawuca iyo babuze agashweshwe k'icyo umuntu yazize, nibwo babura uko babikiza bagapfa kuvuga bati yazize abaswere. Wakomotse kuri Kiranga cya Sagashya w'Imagu na Rugarika ku Gitarama ahasaga umwaka w'1600. Ubundi kera ubwoko bw'Abega bwari bumwe bwose, bukeye ku ngoma ya Mibambwe Gisanura bicamo ibice bibiri babitewe n'inzigo. Ubwo hariho umugabo w'umwega witwa Kiranga agatura Imagu na Rugarika muri komini Musambira. Bukeye umugabo Mugarura w'Umutsobe wari umwiru mukuru w'umutware wa Gisanura wari utuye Ikinyambi cya Runda na Gihara, arongora mubyara wa Kiranga witwaga Nyirandama ya Mpungawo ku Muremure wa Ngoma hamwe no kwa Kiranguho, amushyira mu rugo rwe rw'Ikinyambi. Nyirandama amaze kurongorwa, Kiranga ajya gukeza kwa Mugarura. Biba kwisanga kuko mubyara we yari inkundwakazi. Mugarura aramukunda cyane bimutonesha, amugira umutware w'urwo rugo rwe rw'Ikinyambi ari rwo rwa Nyirandama. Kiranga amaze kwizihirwa n'ubutoni yuzura na mubyara we Nyirandama karahava, ndetse akububyara gatuma ahinduka nkawe nyir'urugo. Rubanda rutangira kubihurahura babihwihwisa kugeza ubwo bagenzi be batangiye kumurega kuri shebuja, ariko Mugarura yanga kubyumva kuko yamukundaga cyane. Abandi nabo banga gushirwa bagumya kumureguza kugeza ubwo ibirego bimwuzuyemo. Noneho ashyiraho ingenza zo kumugenzurira rwihishwa ngo nizibibona zizamufate abone icyaha cyo kumunyaga. Ingenza zitangira ubwo zirubikira. Nyirandama na Kiranga ntibakabimenye kuko byagirwaga rwihishwa. Rimwe rero Mugarura yari yaragiye mu rugo rwe rw'Ibunyonga h'Ikayenzi muri Gitarama. Kiranga na Nyirandama baza gushyikirana na z'ingenza ziberetse bugufi aho, zigira zitya ziroha mu nzu zibagwa gitumo. Kiranga arahubuka ahubukana icumu. Bagiye kumufata aratinduka aritikura umwe mu ngenza amutsindaho, akaba Umutsobe mwene wabo wa Mugarura. Intumbi imaze kugarama, Kiranga arahunga ajya iwe Imagu, akoranya umuryango we awumenyesha ko yishe mu Batsobe. Bose bahera ko bisuganya bateranira hamwe kugira ngo barinde inzigo. Hagati aho inkuru ishya umuti igera kuri Mugarura i Bunyonga, bamumenyesha ko Kiranga yishe mwene wabo wari mu ngenza ze. Mugarura ava i Bunyonga ikitaraganya ajya Ikinyambi ahambisha ya ntumbi. Imaze guhambwa, Abatsobe bajya inama yo gutera Abega b'Imagu guhora. Bamwe bati turatera mu Bega b'Imagu baratumara dushirireyo turi benshi kandi twahoreraga umuntu umwe. Bati ahubwo ibyiza ni uko twajya kurega ibwami. Bemeza ibyo. Mugarura ajya imbere n'Ibumbogo kwa Gisanura, akoma yombi ati Nyagasani, Abega banyiciye umuvandimwe, none ndagusaba kubatumira ngo bambarize icyo bamuhoye. Barahutiranya barabatumira baritaba, basanga Gisanura i Bumbogo. Bagezeyo Mugarura ashinga urubanza mu buryo yahatse Kiranga akamukiza, hanyuma we akarenga akamucyurira urugo. Yungamo n'uko yishe murumuna we wari usanze aryamanye n'umugore we, yamwumva agashiguka akamutikura icumu akamutsindaho. Babajije Kiranga icyo yamuhoye, araricurika ararahira ati uwo muntu namwishe nte ko maze iminsi ndi iwanjye narasezeye kuri Mugarura ngo njye kumara urubanza, kandi ko rubanda rwose rubizi. Icyatumye abivuga atyo ni uko yamwishe rwihishwa nta wundi muntu uhari, emwe nta n'induru yavuze. Ubwo ariko mbere yo gucirwa urubanza ibwami bari batumije Nyirandama Mukamugarura, bamubaza ko bamusanganye na Kiranga koko arabihakana arumiriza, ahubwo abemeza ko Kiranga yari yarasezeye agataha. Ati uwo yapfuye undi amaze amezi 2 we. Bamubaza ko yamenye uwishe uwo muntu, ati twarabyumvise dusanga intumbi igaramye mu rugo, sinamenye uwamwishe. Naho n'inama y'abega b'imagu, abatware bari aho batangisha Mugarura abagabo arababura. Ababuze umwe mu bega bari aho abindikirana Gisanura ati ca inzigo ubwo ngubwo uwo muntu yishwe n'abaswere, ni ukuvuga abasambane, ntiyishwe n'abega. Rubanda rwumvise iryo jambo abaswere, inkwekwe bayivaho biyamirira, barabiseka bihinduka urwenya, ndetse na Gisanura arabiseka. Mugarura arumirwa abura icyo avuga, Gisanura aca inzigo. Kuva ubwo abega bakomoka kwa Kiranga batangira kubita abaswere. Ucitse aha bati ni umuswere, ucitse aha bati ni umuswere. Bakomeza kubyogeza biviramo guhinduka nk'ubwoko bw'uburasangata, ariko bubi kuko byaturutse ku nzigo. Niyo mvano y'uyu mugani bacira ku muntu bayobewe agashweshwe k'icyo yazize, babura uko babivuga bati ubwo ngubwo yazize abaswere. Kuzira abaswere rero ni ukuzira inkonkobotsi.